Masaha rero wirirwa Imana ikurinde. Gatitsi Karame. hagarara nze gutunganiza umusatsi. Asema mu musatsi wanjye uratunganyije kandi nakererewe. Ako umukobwa ntajya amenya ko amaze kuba inkumi. Ibi ni biki? Shema marekera n'ukuri nakererewe. Nizi gisokozo basi ndasokoreza mu nzira. Masaha arakoze. Gatitsi genda utunganya n'iryo kora. Ako uyu mukobwa Ish. Gisimbuka urupangu kwa munganga bakitanga batanganyika bayitanga imbere. Ikebuka rutuku rw'umuzungu rwa Burayi mukubita urwara mu rwani mu rutsibirayi. Mutara wa Musinga yirebye ati nimuyireke nirumara gishyika rwashobora ishongoreye nk'ishoka mu rwunguka. Ninjye mwana wa mama, ninjye mwana wa mama. Ninjye mwana wa mama, ninjye mwana wa mama. Bite shabingwa? Amakuru yawe? Neza. Ku ishuri biragenda se? Amariyo? Wabaye wakangahe? Nabaye. Ako uracyakunda umunyenga nka kera sha? Ngo tugende. Bingwa ngo ujye ndebere mama. Karibu no. Biga gana tukugurire. Samuna guys. Ni veni. Let's Bingo asizemo ikiko biryoshye. Bagira ngo mbakosore. Karindwi, nane, icyenda, icumi. Haraburamo igiceri kimwe. Undi munsi uzongera kukugirisha. None se Dom, abakobwa ko badakoma abari muri uru rugo? Arine yagiye muri korali. Ari imbizi. Ariko Gatitsi waje ugasuzanya korome wa mukobwa we. Mureka ari muri ya mirimo y'abakobwa. Aha, harya ubundi Dom. Letitia harya ararangiza umwaka wa 5. Se buri ugira ngo Letitia nakuze. Letitia ari mu mwaka wa nyuma. Buriya Letitia ari mu mwaka wa 6. Hatagize igihinduka. Letitia yarangiza uyu mwaka. Ndabyumva. Byari byiza. Byari umugisha. Ariko Dome, nabona ibyo niyemeje bigiye kunanira. Ubu nta kazi. Ishuri wa mupadiri yararifunze. Maze amezi 4 nta kazi. Umugore arakuriwe.
mbese ibyanjye byanyobeye. wikwicira urubanza Nowa, wakoze ibyo wagombaga gukora kandi Imana ifite igisubizo cy'ibi byose. Se ubundi nkubaze, mama Kariza ageze kuki? Mama Kariza araho. Hari udufaranga nari mfite twagurishiye ka gashyamba ko mu Gashara. Akira, wenda hari icyo twakumarira ukamwishyurira igihembwe kimwe. Urakoze Nowa, urakoze cyane. Imana izagukorera kenshi. Ariko sema ko mbona nta mboga zihari, ubugari turaburya bwonyine ko mbona nta mboga zihari. Harya busatani ntizigeze n'imbaraje ziza. Ariko mama nawe urizera, naza se ntacyo yabonye. Uyu munsi yakoze kabaragara nziza, ndabihamya ko ubu zose zarangiye. Ariko sema koko sinzasubira ku ishuri. Ari ndabizi ko kurababaye, ariko mukuru wawe agiye kurangiza uyu mwaka, nawe uzahita ukomereza mwana wanjye ihangane. Bingwa se azakomeza acuruza zira kabaragara. Ibyo tuvuga